ko ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nabo bafatanyije urugamba batazongera kugaruka muri uwo mujyi. Mbere yo kubaza AFC M23 niba koko yavuye muri Uvira no kumenya niba ibyo yasabaga byubahirijwe, twabanje kuganira n'umwe mu baturage bahatuye kugira ngo adusobanurire uko ibintu byifashe. Kubera impamvu z'umutekano we, ibyo yatubwiye twabishyize mu nyandiko. Prime Ndi ku Magenge arakomeza. Twabonye ko muri Uvira AFC M23 iri kwirahava, ariko mu gitondo cuno munsi nyene twaciye tubona abandi bantu bambaye uniforme zirabura, bivugwa ko ari abapolisi bazoguma ngaha muri Uvira. N'abapolisi ba AFC M23 bari mu bibanza bikomakomeye nka banki, mairie, ahari ibiro vy'umukuru w'igisagara n'ibindi bibanza nk'ivyo. Imirimo ya misi yose yongeye gusubira kuba, nk'amamangazini yuguruye n'isoko yaremye. Imirimo ya misi yose iriko iragaruka buke buke, mugabo ni imirimo y'abikorera ivyabo, ariko imirimo ya leta ntirasubira, n'amashure aracugaye. Abantu baratembera, urashobora kuva Bukavu ugashika Uvira canke ukava Uvira ukaja Bukavu kuko ibarabara rirahita, ariko uja Baraka inzira ntihita. Kandi gushika ubu umupaka wa Kongo n'Uburundi hagati ya Kavimvira na Gatumba uracugaye. Nyuma yo kuvugana n'uyu muturage kugira ngo atubwire uko ibintu byifashe mu mujyi wa Uvira, twavuganye na Oscar Barinda, umuvugizi wungirije wa AFC M23, tumubaza niba koko bari kuva mu mujyi wa Uvira. Kuri twe Alliance Fleuve Congo M23, imvugo niyo ngiro. Rero twebwe icyo twakoze ejo muri rya tangazo, twaravuze ko tuzava muri Uvira, kandi ejo ku mugoroba abasirikare bacu batangiye kuvamo. Turakeka ko ku mugoroba wa none bose bari bavuyemo. Oscar, muri rya tangazo mwe mwasohoye imbere, mwe mwavuze ko hari ibyo muri gusaba kugira ngo muhabwe mbere y'uko muva muri Uvira. Ese mwarabihawe? Bo, hari icyizere ko bishobora kuba, ariko twebwe ko nkubwiye, icyo twiyemeje, icyo twemeye turagikora. Ariko mwari mwavuze ko mutazahava mudahawe ibyo mwashakaga. Urabona hari igihe ibyo biba bitinda, ariko dufite, twijejwe n'abahuza ko turi mu biganiro. Umwe mu bahuza niwe wabisabye. Rero ibyo badusabye tubyigaho, baduha icyizere ko biri buboneke. None ubwo kuba mwahavuye bitaraboneka, ntabwo bishobora kugaragara nk'aho nubwo muhavuye ariko muhavuye mutahavuye? Oya, twe twahavuye, turimo turahava. Ubwo mwahavuye, none mugiye ubu? Kongo ko ari ngari, Kongo ni ngari. Twahavuye, hari ibyo tumaze tujya hari ibitekerezo bijya biza hariya mu biganiro byo kuvuga ngo niba dushaka kubahiriza agahenge, buri ruhande rusubira inyuma ibirometero runaka kugira ngo haze ingabo zizewe zijye hagati, tujye hagati, tureke gukomeza kumena amaraso y'Abakongomani. Ibyo bitekerezo byose n'ubu bishobora gukorwa, tukayivamo, tukajya inyuma, tukayivamo nk'ibirometero nka bingahe. Ibirometero nka bingahe mwavuye muri Uvira? Nka 5 gutyo. Ubwo si ibirometero 5, si bisa nkaho n'ubundi mukiri hafi aho? Ntabwo bisa nkaho Uvira n'ubundi kiri mu maboko yanyu muhari? Oya, ibirometero 5 uvuye mu nkengero y'umujyi biba ari ibyo, ariko ni ibintu dusanzwe dukoresha hariya mu biganiro. Mu itangazo rindi mwari muherutse gusohora ryari rikubiyemo ibyo musaba ndetse n'abo mwifuza, mu kiganiro twagiranye ubushize mwari mwatubwiye ko mushaka izindi ngabo zitagize aho zibogamiye na hamwe. Ese ko ubu ngubu mwahavuye, ni bande mwahasize? Oya, ubu abaturage bafite uko bibatse, bafite inzego z'ibanze zirahari, bafite uko bicungira amarondo yabo. Icyo twakoze ni ukububakamo icyizere gusa, bigirira icyizere. Abakongomani buzuye, bigirira icyizere. Oscar, hari amakuru ava muri Uvira avuga ko ingabo zanyu zikiri kuza muri uriya mujyi, ndetse noneho mukaba mwongeyemo n'abapolisi. Ubwo ntabwo bwaba ari nk'ubundi buryo bwo kugenzura uyu mujyi? Oya, ibyo ni ibihuha. Mwabonye amashusho yabize ku mbuga nkoranyambaga, abasirikare bacu kuva ku mugoroba bari gusohoka mu mujyi wa Uvira. Tumaze kumva ibivugwa n'umuvugizi wa AFC 23, twashatse kumenya icyo leta ya Kongo ibivugaho. Tuvugana na Bigirumwami Kongolo Jacques, umujyanama mu biro by'umukuru w'igihugu. Ntangira mubaza uko bakiriye uku kuva kwa M23 mu mujyi wa Uvira. Twebwe nka leta, gutangaza ni kimwe, gushyira mu bikorwa ibyo batangaje ni ikindi. Hagombye kuba uburyo tubiverifiya kugira ngo twemere kuko bavuyemo, kubera ko hari ibyo bavuga ariko kubishyira mu bikorwa ntibabishyire mu bikorwa, hari n'ibyo basinya ariko ntibabyubahirize, ntibanabishyire mu bikorwa. Twakiriye ijambo ryabo bavuze, ariko ntabwo turemeza neza ko bavuye mu mujyi wa Uvira. Ni iki kiri gutuma mutemeza ko bavuye mu mujyi wa Uvira? Ni uko dufite amakuru menshi atubwira ko bafite indi migambi myinshi yihishe inyuma, itegura ibindi bibi cyane kurutaho, ndetse hari amakuru dufite kuko bazamuka imisozi ya Uvira kugira ngo bahazenguruke, babe bahazengurutse. Abandi bakatubwira ko bakuyemwo imyenda ya gisirikare, bari aho ngaho bambaye za sivile, mu rwego rwo gutekereza kuba banakora n'ibintu bimwe bibi kugira ngo byitirirwe leta. Ibyo byose ni ibintu birimo bitekerezwa ku ruhande rwabo, kandi dufite amakuru menshi cyane y'ibyo bari gukora, ari nayo mpamvu tudashobora kwemera ko bavuyemo. Ni ikihe kimenyetso mufite cyakemeza ko bahari koko? Turavugana n'abaturage hariya. Iyi mikino yabo turayimenyereye, bituma tutapfa kwizera ibyo bavuga. None mwebwe murifuza ko basubira inyuma ho nka metero zingana gute? Ntabwo ari cyo twifuza n'ibyo basinyiye. Mu biganiro twagiranye twemeje cessez-le-feu cyangwa se ihagarika ry'imirwano ku itariki 14 z'ukwezi kwa 10. Aho rero bari, ntekereza ko ariho bagombye kuba bari. Ibindi bashaka kuvuga byose nibyo barevandika cyangwa se barega, ibyo bavuga by'ama violation de cessez-le-feu bikavugirwa muri mécanisme twashizeho, ariko basubiye aho bagombaga kuba bari mbere y'itariki 14. Nyuma yo gusohora iri tangazo rimenyesha abaturage ko baba bavuye mu gace ka Uvira, bari bavuze ko bakeneye ingabo zidafite aho zibogamiye na hamwe. Ese mbere y'uko bemeza ko bahavuye, izo ngabo zitagize aho zibogamiye zaba zabonetse? Ntekereza ko icyo kibazo wenda aribo mwari kukibaza, ariko kandi mbibutsa ikintu kimwe wenda, Latifa, narabisobanuye n'ubushize mu biganiro twagiranye i Doha, icyo kibazo bakivuzeho kenshi cyane. Nimba aricyo bashaka kugira ngo bayempoze ngo kibeho, tekereza ko atari inzira nziza yo kubanza kwica abantu kugira ngo babone icyo bita ngo ni zone tampon cyangwa se force zuri neutre. Ibo twamaze gusinya amasezerano, kandi icyo cyarananiranywe, kimwe n'uko natwe ku ruhande rwacu hari ibyo twasabaga bitemewe. Ubu rero ibindi bari kuzana byose ni inyendamuvano. Uwo yari Bigirumwami Kongolo Jacques, umujyanama mu biro by'umukuru w'igihugu cya Kongo.